Nuhambwiye hejuru, ambwiye nabi hejuru yawe, mva mu maso. Uzi ubwenge, uzi Ngo ubwenge. iki? Ejo waza. We Nyirangazari, Nyirangazari. Yo. Meze bite? Ese kuri aha ngaha mwana bimeze bite? Ariko nsuhuza. Ubu wanga kuza mu kazi ari ibingibi wiriwemo? Ako Josh, uriya muhanda twirirwa hora wibagiwe. Reba, ku wa mbere, ku wa kabiri ndabyuka nkaza nkirirwa ntegereje umukiriya, ku wa gatatu. Man, njye nyine nararambiwe pe, nararambiwe. Borumbwira, ka kazi kacu ntabwo kazi. Ariko Abakiriya turabategereza, ntabwo badutegereza. Ariko ubwo ntabwo ubizi. Uzi kubyuka ukicara ukareba, ukirirwa ubara umuntu uhita, uwa kabiri uhita, uwa gatatu uhita, ukumva hari n'igihe numva nagenda nkamufata, wa waje nkagukorera baswa zawe nkwishyura nyuma. Kariya kazi bisaba kwihangana. Umva, Ibyo njye kwirirwa kwihangana mu kwanjye rugo, kwararangiye. wiriwe mu byombo. Umugabo azantunga, siko bimeze se? Nase ubwo uzajya uguma mu rugo mpaka? None se ari nkanjye, ari nkawe, wabigenza ute koko utambeye? Nyine ugomba kwihangana ukaza tugategereza. Abakiriya turabategereza ntabwo. Basi ko ntarabona unambwira ngo kirangoye n'igihumbi umwe n'icyayi. Ubu se ahubwo urwo rukundo rwo kuza kundeba, Ahantu tuba ko ari impungiriye. Tuba twirirwanye, ntari bwarye ngo nkwine, tuba twiriwe twicara dutegereje abakiriya twese. Ako wafashe umwanzuro nyine ubivamo, warigaritse. Shambabarira, bavuga ko abagabo mugira uburyo bwinshi. Ubu se reba njye ndinde ubw'amaso amenekana ku muhanda uhari, ni gute se nafata umwanzuro wo kuza kwicara hano? Marise, ko tuba twirirwanye gutekereza, njye amafaranga yanyakura he? Umva rero, na wapi pe. Nyine wowe Reka ngomeze nganire n'iki cyombo, nibyo nahisemo. None se nakubwira ngo iki? Gerageza uze mu kazi, ibintu byo gusiba byibura. Nanjye ndakubwira ngo narashatse. Umva man, nta bana nashakanye, nta mpamvu rero yo kuza kwivuna. Njye narategereje. Uvuze ngo iki? Byaranze. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Ako Nyirangaza, ubundi ubu ngubu uba utekereza iyo utangiye kuvuga ayo magambo uyabwira uyu mugenzi wawe, uba ugira ngo uyumvikanishe. None se Nuko ntabyara se? Nyine njye ikintu ndi kuvuga ni kimwe: yaraje kundeba ngo nitujye ku kazi. Aha, ahubwo icyo nicyo mvuye hariya hirya ntekereza. Kuki utari kujya ku kazi? Kuki ntari kujya ku kazi se? Genda byuka umunsi wa mbere nkakaraba, nakarabye amazi yanjye n'isabune, nisize n'amavuta meza, nkakaraba nkajya ku muhanda, nkategereza bikanga, nkagaruka nkongera ngategereza bikanga. Rero nabivuyemo. Nawe ugahita uvuga uti Nyirangazari ubu ni ukurara ngonera umugabo wawe. None Ariko uzi ko iyo utagiye ku kazi mbimenya? Eh? Iyo utashye uvuye ku kazi uba unaniwe, uryama nk'umurambo, bugacya usubira ku kazi. Ariko iyo wiriwe ahangaha uragona, ukagona, ukongera ukagona. Wari ubizi? None se bigutwaye iki? Intwaye. Kuba ngo uri kunteza uno muntu kugira ngo bigende bite? Hanyuma ndasinzira. Ariko harya witwa nde? Boss. Eh? Nitwa Joshua. Ni wowe wamubwiye kutajya aza ku kazi? Ahubwo boss, nawe nje kumureba mubaza impamvu ataza mu kazi. Ah, c'est ça, nibyo navugaga. Sanze turi kubiganira rwose. Ariko ubundi we uri muri congé kwanza, wajya ukakicara hose nanjye ukanduhura ubundi. Mve muri congé y'akazi kanjye njye ku kazi kawe, yego. Akacu nta na congé kagira. Rero kuba narabuze abakiriya nkicara, nawe wagenda ugakomereza aho nananiriwe. Sasa ubu ari cyo kibazo cyawe, utajya ushyiramo ibintu by'ubwenge. Nta nubwo wafata icyapa ugashyiraho nimero zawe, ukajya ubwira abantu bati unanshaka wahamagara kuri ino nimero. Eh? Ahubwo icyo nicyo cyaburaga. Eh? Ubundi nicyo bita umugabo, nicyo bita umutwe w'urugo. Ibyo byose ko utari warabitekereje se ngo ubitubwire mbere? Njye nzara ntekereza akazi kanjye, nzi no gutekereza akawe. None se inyunganire, umugore ni iki? Eh? Umugore ni iki? Umugore ni Iyo ushatse umugore uba ushatse umufasha. Ni mwese ngo mufashanye. Ibyo bintu bakaba warabimbwiye mbere, si ibyo bakaba warambwiye icyo cyapa, ahubwo ukareba amafaranga yo kugikoresha, tugashyiraho n'iyo nimero, wenda n'abana bakampamagara. Ariko Undi reka nkubaze, buri gihe uba ufite ingingo ikurengera? Ntayifite se? Mbese Urumva utabeshya ni njye n'indi uri mu makosa? Ubuze ingingo indengera, ngewe mbuze ingingo indengera naba nanapfuye ahubwo. Ubwo ngubwo. Ingingo. Ni ingingo, ntabwo ari indingo. Umva musore, ndakubwiye ngo uyu mugore namara iminsi 2 ataragaruka ku kazi, urumva muhite munamwirukana, kandi nanjye ntabwo azangarukira aha ngaha. Boss, ese boss, tuzirukana umuntu kandi nanjye ndi umukozi? Ndakubwiye ngo uyu mugore, cyangwa niwe umushuka? Ntabwo ari njye, ndarengana. Okay, niba atari wowe rero, umugire inama yo gusubira mu kazi cyangwa ajye kuba mu bihuru. Ahubwo ejo mu gatondo umubwire aze mu kazi. Inde se? Umugore wawe. Kandi nkubwiye ngo umugire inama. Ntusabura kumugira inama uri umugabo, ndamugira inama ngiye dukorana. Umva Nyirangaza, ndakubwiye ngo ejo nutajya mu kazi ubundi hari inyuma. Ntabwo itangiye kuzana ayo mategeko yawe nk'aya Mesiya. Eh? Ikibazo cyawe ntukinumva, kandi waje wigira akana keza, usigaye uvugira hejuru nk'umuhoro. Yego yewe. Umugabo wa mwanzamuriye Ejo kamere. Ejo ujye mu kazi. Abo bakiriya babure baboneke, ariko ujye ujya mu kazi, wumvishe? Wowe n'urugo ruhumeka. Ese ubundi kwirirwa mu rugo byakumarira? None Koza si ino mirimo ibyombo, wayikora wamara wowe? koza ibyombo ugakoropa, ugahita ujya mu kazi. Ngaho mpa agahenge, mpa amahoro. Ndakaguhaye. Nabyumvise. Ariko uzabibona ko nta gahenge ufite ejo nutajya mu kazi. Sawa nyine. Ariko ubundi ubwo wigize Yaraza, mva nkubwire, ntanswe kubwira umugabo wawe ahari, kumva birimo arakubwira nibyo. Umva, genda nawe, niwe usize urutwitse, niwe hejuru, ambwiye nabi hejuru yawe. Mva mu maso. Uzi ubwenge, uzi Ngo ubwenge. iki? Ejo waza mu Mva mu maso.